Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madame, mbashimiye uyu mwanya mu mpaye kugira ngo bagezeho ubuhamya bwanjye n'inzira yo kurokoka Jenoside yakorewe Abatutsi. Nitwa Mutangwa Freddy. Muri Jenoside nari mfite imyaka 18. Banyiciye ababyeyi, banyicira abashiki banjye bane, babiciye mu cyahoze ari komine Mabanza, ubu ni mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Mushubati. Munyemerere ntangire ubuhamya bwanjye ku mateka y'ababyeyi banjye. Muri 1973 ubutegetsi bwari buriho bwishe Abatutsi, abanyeshuri ndetse n'abakozi b'Abatutsi barameneshejwe mu kazi kabo. Data nawe wakoraga muri Caritas hano i Kigali nawe yarameneshejwe, gusa yagize amahirwe ahungira mu gihugu cy'u Burundi. Mama wari umufiance we yiyemeje kumusangayo. Mu nzira igoranye yanyuze muri Gisenyi, yambuka Igoma, amanuka Uvira, musanga i Burundi, amugeraho mu gihe cy'imyaka 2. Barashyingiwe babifashijwemo n'ababyeyi bari mu mpunzi. Njye mvuka muri 1976. Gusa data na mama ntabwo bagize amahirwe yo kubana igihe kirekire, kuko mu gihe gito mvutse data yakoze accident iranamuhitana. Yasize mama twite umwana w'umukobwa ari we mushiki wanjye, tukaba kubw'amahirwe twararokokanye Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Ubuhunzi bwaramugoye, ndavuga mama yiyemeza kugaruka mu Rwanda akaruhira iwabo. Yagarutse yerekeza aho ari muri komine Bwakira, niho hari iwabo, ubu ni mu karere ka Karongi. Aguma iwabo, ariko naje kumenya ko uko icyo gihe nari nkiri muto, naje kumenya ko yakomeza gutotezwa n'inzego z'iperereza zimubaza iby'inyenzi yasize Burundi. Byarakomeje kugeza yongeye gushaka, ashaka mu karere ka Rutsiro, ubu ni muri Mushubati. Yashatse umugabo nawe wari umaze gupfusha umugore, nawe afite abana 3. Turabana, nakuriye aho Mushubati, mpiga n'amashuri abanza. Mu gihe nari mu mashuri nibwo namenye ibyerekeye amoko. Aho mwarimu wacu nigaga mu mwaka wa 2 yahagurikije abana b'Abatutsi. Icyo gikorwa bagikoraga buri gihembwe, hari ifishi ya leta buzuzaga bagashyiraho ubwoko bwa buri mwaka, bwa buri mwana. Nibwo rero yaduhagurutsaga, ngenda jijinganye, aturuka imbere, araza amagurutsa andi ikinyuguti kwitama, arambwira ngo wowe mama wawe n'umwarimu kazi hano ukaba utazi kuri inyenzi. Narahagurutse, nyuma tuza gutaha, mbitekereza mama. Nanamubaza impamvu twabaye Abatutsi, ariko sinibuka igisubizo yampaye. Gusa ababyeyi muri hano sinzi ko mwakibona namwe. Urungano rwanjye, urubyiruko mw'icyo gihe twigishije urwango, twigishwa ubugome, twigishwa ubugizi bwa nabi. Ikibabaje gikomeye nuko bwigishijwe no mu mashuri. Bwigishwa mu mashuri ku nzego zitandukanye ndetse no mu buryo butandukanye. Abize mu icyo gihe cyanjye muri buka imyandiko textbooks twigaga zari zuzuye urwango, nubwo hari harimo imigani itandukanye irimo
inyamaswa n'ibindi, ariko hari harimo ubugome bukabije, hari hariho n'ubugizi bwa nabi. Abize mu myaka ya 7 n'iya 8 turibuka isomo twigaga ry'imyuga. Iryo somo batwigishije gucura imyuko, gucura amahiri, gucura imihini, ndetse no kubaza amahiri, gucura n'ibyuma. Ibyo byarakomeje kugeza ubwo mu gihe cy'imyaka ya za 91 na 93 mu gihe cy'amashyaka menshi rukanka muri za meeting, aho gufokasinga ku masomo yabo bakirwa birukanka. Ari nabwo muri icyo gihe abajene benshi bashowe, mwana wanjye ugomba kujya kwihisha. Arambwira ati ubanze ujye kwihisha ku mukecuru witwa Kankindi twari duturanye. Ndagenda, nyuma y'igihe gitoya Kankindi anjyana ku nshuti yanjye yitwaga Pierre, twiganaga mu mwaka twiganye muri primaire. Narahagumye, nizo ntayiramwe zakomeje gutera mu gihe cy'iminsi 6. Buri mugoroba mama yazaga kundeba, akampumuriza, akambwira ko bakiriho. Ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 4 mama yaje kundeba nimugoroba, ariko aza yahindutse, nkabona mu maso handitse pe. Araza turicarana, anzanira amatunda yari yeze ku rugo rw'iwacu. Arambwira ati mwana wanjye reka twicarane dusangire. Ndatangira, ariko mukanya andeba mu maso, arambwira ati mwana wanjye nurokoka uzaba umugabo. Nta kindi yambwiye. Hashize akanya yarahagurutse aragenda, ati ngiye kureba abandi. Nukuri yarazi icyo avuga, kuko ibitero byari byariyongeye iwacu. Kuko ku itariki ya 14 mu gitondo z'ukwezi kwa 4 uwari burumestre wa Mabanza witwaga Bagirishema Inyasi cyaje kumbabaza nuko urukiko rwa Arusha rwamugize umwere ubu ngubu yibereye mu Bufaransa. Yaje iwacu aravuga ati, abwira interahamwe zari ziraho n'izindi zakomeza gutera, arabwira ati mukureho umwanda. Nko mu gihe cya 5 nibwo interahamwe zikoranije, izo zitwa imihembezo, zaturutse ahitwa Mukunini n'ahitwa Gafumba, ubwo naho mu karere k'iwacu, zose zikoranira iwacu. Abiwacu rero bari barimo bakwira imishwaro, buri muntu ashaka kwirwanaho ngo ajye gushaka aho yihisha. Bakomeje rero barabahiga, baza kubakusanya, nanjye baramvumburaho narindi, duhurira mu Gahinga. Hanyuma naje kugira amahirwe, sinzi umuntu mu baturage yatereye ijwi hejuru aravuga ngo Dorothea yari mama, yashatse hano ashaka abana 2 kandi bari baturutse i Burundi. Abo bana bashobora kuba bari abarundi. Ubwo abari bariho baduhiga batushaka kudukusanya ngo batwice, bahita bafata abavyeyi, bafata n'abana. Ubwo baba birukankanye. Naje kumva ko kubera ubwoba abavyeyi banjye bagerageje kugura amasasu, babatanga 5,000. Barayafata, baravuga ngo amasasu arahenda. Babicishije amahiri, babicisha n'imihoro, babajugunya mu miringoti yarera aho hafi. Bashiki banjye bo babataye mu cyobo kinini cy'umugabo wari umupasiteri witwa Gasenge, nawe bamwishe muri jenoside. Babatarimo ari bazima, ariko babanje kubakomeretsa. Hanyuma noneho bakabarundaho babajugunyaho amabuye kugeza igihe bapfuye.
Njye rero na mushiki wanjye muri iryo joro twafashe icyemezo cyo guhunga aho ngaho twerekeza ahitwa ku rutare rwa Ndaba. Wenda abajya muri bira bice murahazi. Aho twerekeje hari mama wacu wakurikiraga mama, akaba yarashatse umugabo utarahigwaga. Twarahageze, atubonye aratwakira, arabwira ati mwinjire mu nzu, ariko dusanga nawe afite umutwaro ukomeye wo kurinda umugore we, ariko yaratugumanye. Ibitero byakomeje kumutera, avuga ngo noneho hari inyenzi zajiwe. Ndibuka nk'ibitero bibiri byarazaga, akabiha amafaranga bagasubirayo. Aho bigeze harananirwa, aratubwira ati mugerageze mwigendere. Ariko yaduhaye indangamuntu ye. Kera mu ndangamuntu bandikagamo abana, yari afitemo abana babiri, uwitwaga Ruberi n'uwitwaga Ukwibishaka. Aratubwira ngo bana banjye mugende kuri bariyeri, nibabaza muzabwire ko iyo ndangamuntu ari ya so, harimo ubwoko bw'abahutu. Noneho ubw'icyo gihe nibwo nahinduye izina, nitwa Ruberi na mushiki wanjye yitwa Ukwibishaka. Hari aho byadukundiraga kuri bariyeri bakatwemera tugatambuka, ariko hari n'ahandi byatugoraga bavuga ko ari amayeri y'inkotanyi. Twarakomeje, inzira yatubereye ndende kuva Mushubati, inzira twayirangirije ikaduha ahahoze ari muri Gikongoro. Twarabaye tubana mu mpunzi, tubana n'impunzi zari ziturutse Kigali, tubana n'impunzi zari ziturutse Gitarama, ndetse n'abanyeshuri bigaga ku ishuri rya Yave ryari hariya ikaduha. Abo banyeshuri abenshi bakoze jenoside yahabereye, kuko twebwe twasanze barayirangije nko mu Kiliziya n'ahandi, kuko abanyeshuri baturutse Ibyumba bari bafite ubugome budasanzwe, ariko twarabanye. Twagumye aho ngaho kuko hari no muri zone turquoise. Muri zone turquoise rero, aho inkotanyi zahagaritse jenoside hirya no hino mu duce, muri zone turquoise bakomeze barica. Indu zakomeza kuvuga, bavumburaga abantu buri munsi, abari babahishe, batangira no kwica abahutu bari bahishe abatutsi icyo gihe. Byarakomeje kugeza aho nageze nko muri bigeze nko mu kwa karindwi hagati, ntabwo twari tuzi ko inkotanyi zahagaritse jenoside. Twari twihebye. Hanyuma nahavuye hari umwana w'iwacu w'Imushubati wigaga aho ngaho, ngo yaraje gutwara ibintu bye, turakubitanye, ahamagara izina ryanjye nyaryo rya Freddy. Mbona impunzi zose zitangiye kundeba, ariko kubera ko bari bazi ko nitwa Ruberi, mbona bitangiye kunkomerana. Nibwo ku mugoroba nafashe icyemezo, kuko twari tuzi ko inyuma wambutse uruzi rwa Mbirurume hari inkotanyi. Nafashe umwanya mw'iryo joro, ndagenda, bwagiye gucya nambutse uruzi, nambuka uruzi izuba ritangiye kuza, mbona abantu hakurya, ngenda mbasanga, kumbe bari inkotanyi. Mbagezeho mpumagira, nasanze ari abana b'abasore babiri, abahungu b'abasore. Barambwira ngo uravaho ukajya he? Ndabwira nimvuye mu mpunzi. Batekerereza uko byagenze nuko nahageze. Ijambo rya mbere rimpumuriza naryumvise uwo munsi. Barambwiye ngo ubu ntugipfuye. Ati sugiye he? Ndumva ngiye Kigali. Ese hari umuntu hazi? Nti ntawe. Noneho barambwira ati mu kanya hari imodoka ya Croix Rouge iri bunyure hano, turayigutegera. Noneho imodoka ya Croix Rouge nko mu masaha 2 ibirahanyuze,
imodoka impa lift bangeza muri gare. Umushoferi arambwira ati muri gare ni hano. Nari narahageze rimwe kera, noneho ntangira gutekereza aho ndi bwerekeze. Nza kwibuka ko hari data wacu wari utuye Gikondo Sejemu. Noneho ndavuga reka ngeyo kuko nari narabasuye muri 92 njyayo. Mpageze nsanga baramwishe ari amatongo. Ko bwari bwije ndara mwayo matongo. Aho rero niho numvise ntekereza ijambo umusirikare w'Inkotanyi ambwiye, ntekereza aho ndaye mu matongo. Aho niho natangiye gutekereza ku buzima, ikindi gihe numva ntaratekerezaga. Ntekereza numva mfite agahinda kenshi, ngatekereza abiwacu, ariko none cyamvunaga kurushaho ni mushiki wanjye nari nsize mu mpunzi. Ntiyanamenye nuko nagiye. Igitangaje kandi nayo mateka ntiturayaganira. Sindamenya icyo we yatekerezaga, nta nubwo yamenye uko byangendekeye ngeze i Kigali. Hanyuma bukeye nza kuza ngaruka muri gare, ndongera ndambuka mva Sejemu nza hano muri gare hano i Kigali. Ngira amahirwe akomeye, mpura n'umuntu wari umushumba w'ahantu hafi y'iwacu, yari yaraje i Kigali. Arambwira, arampobera, turahoberana, ntiwararokotse? Ati nararokotse. Arambwira ati hari abahungu b'imushubati, ngwino nkwereka ahantu nabo barokotse, ngwino nkwereka aho bari. Ndagenda ndarayo, turahoberana, turishima. Noneho ningiye wabwiye amateka y'iwabo, kuko ngewe jenoside yabaye ariho ndi, kuko bari baraje i Kigali batazi uko bagenze. Ese runaka yarapfuye, ese runaka yarapfuye, ngenda mbabwira mbatekerereza, kuko nari nzi ko uko byagenze. Hanyuma rero naje kugira amahirwe, mpura na data wacu wari warahungiye Burundi, ahungutse arancumbikira, ubuzima butangira gutyo. Ariko yaraturanye n'umusirikare witwaga Mutabazi, yari umukapiteni niko yambwiye. Ndagera mutekerereza uko nasize mushiki wanjye mu mpunzi. Arambwira ati nyina akora nk'Inkotanyi, ati mu mpunzi tahantu ni nko kuva hehe nahagana he. Ndamutekerereza. Buke mu gitondo aramfata anjyana aho ngaho, ni nawe wamfashije kugira ngo mushiki wanjye ashobore kuva mu mpunzi hariya, nawe muzana i Kigali. Kuri yo byari igitangaza kongera kumbona. Hanyuma rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndagira ngo mbashimire. Inkotanyi zatubwiye kubaho, tubaho. Inkotanyi zaduhaye icyizere cyo kubaho, kandi turiho. Muri icyo gihe mushiki wanjye akimara kuboneka, nibwo natekereje gusubira mu ishuri, kuko nacyo nshimira leta y'ubumwe yagiyeho icyo gihe, yuko yagerageje gushyira ibintu mu buryo. Amashuri aratangira, nongera kumva yuko ishuri ry'iwacu aho narigaga Kirinda hongeye gutangira, nsubirayo. Nagezeyo nsanga hari abana b'imfubyi benshi bihebye, batazi, mbese hari agahinda gakomeye, ariko hari n'ubukene bwinshi. Leta rero yatubereye umubyeyi. Leta yatubereye umubyeyi, iradushyigikira, ijya mu cyuho cy'ababyeyi bacu, ishyiraho farije, baduha icyangombwa cyose twari dukeneye kugira ngo dushobore gukomeza amashuri yacu. Ndagira ngo mbashimire umusingi leta yacu yaduhaye wo kubaho. Ni igihango gikomeye tudashobora gutatira, ni igihango gikomeye tugomba kwigisha, kandi twigishana n'ubu n'abana bacu. No kuri icyo gihe mu bwihebe nk'ubwo ngubwo, nta nubwo twambaraga ngo tuberwe, ariko turambara tukaberwa. Ikindi, twabaye abagabo. Rya jambo rya mama, nzi neza yuko ababyeyi benshi baribwiye abarokotse benshi. Twabaye abagabo. Bahumvugira aha, mfite ndi umugabo, narashatse, mfite abana 5.
Nyakubahwa, munyemerere agace gasigaye gatoya kavuga mu Cyongereza. Your Excellency, I would like to continue my testimony in English. I want to share my testimony, but also my experience of working here at Kigali Genocide Memorial. And I want to share with you what this memorial means for me. This memorial has been more than a workplace. It's my home. It's a home for me. Working here has transformed me deeply. Trying to learn and understand my history, the history of my country, explain the root cause of genocide against Tutsi, trying to share the transformation journey of my country from the ashes of genocide to a peaceful nation. It has been a very positive journey for me. But this memorial has a huge meaning for the international visitors that I receive all day, every day. This memorial provides an historical clarity. They come here to learn and they bear witnesses. They go back transformed. They're transformed by what they see and what they hear. They take these stories, our stories, the stories of genocide, the stories of reconstruction, across the borders and through generations. I want to extend my profound gratitude to the government of Rwanda for establishing the memorials around the country. It is such act of humanity. While the perpetrators, they left their victims unburied, no respect, no dignity. They attempted to erase their humanity by establishing the memorials, such as Kigali Genocide Memorial. It's a profound and a powerful statement that they failed. The memorials here, the memorial here at Kigali Genocide Memorial, it's a place of healing for my fellow survivors, by myself as well. To conclude, through our pain, we find a purpose of life. Through commemorations and remembrance, a date like this, Your Excellency, you'll never miss for the last 31 years. Through your message, comforting message, and a powerful and profound message, Your Excellency, we find our strengths. This is what means memorization for humanity. Acknowledging the past, the dark past of our history, but also affirming our commitment to light. Murakoze cyane kunyumva. Murakoze mwese kuntega amatwi. Dukomeze twibuke kandi twiyubaka. Murakoze.